Haleluya Yesu, Mwami mwiza, nkuzamuriye amashimwe mu izina rya Yesu. Nkuzamuriye amashimwe, Mwami mwiza, nkuzamuriye amashimwe, Uwera wa Isiraheli, nkuzamuriye amashimwe, Yeshua ben David. Icyubahiro ni cyawe, uri Umwami w'isi n'ijuru, Umwami wahawe ubutware. Ijambo ry'Imana mu Bakolosayi rirambwira ngo Uwiteka yadukuye mu ngoma y'umwijima, Uwiteka yadukuye mu butware bw'umwijima, Uwiteka yadukuye mu maboko y'umwanzi Satani, adushyira mu maboko y'umwana we akunda, Yesu Kirisito. Uwiteka, twishimiye ko mu maboko yawe, twishimiye ko mu maboko y'umwana wawe Yesu Kirisito, twishimiye ko mu burinzi bw'Umwuka Wera. Icyubahiro ni kibe cyawe. Haleluya, haleluya. Uwiteka, Uwiteka, nizeriye mu ijambo ryawe riri muri Zaburi igice cya 1. Ndatura ko hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, kandi ntahagarare mu nzira z'abakobanyi, kandi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, mu izina rya Yesu. Uwiteka, ndakwinginze ngo uturinde kugendera mu nzira z'abanyabyaha, uturinde kugendera mu nzira z'abicanyi, uturinde kugendera mu nzira z'abarozi, uturinde kugendera mu nzira z'abasambanyi, uturinde kugendera mu nzira z'abatavuga izina ryawe, mu izina rya Yesu. Haleluya. Kandi ntiyicarane n'abakobanyi. Uwiteka, ndakwinginze ngo uturinde kwicarana n'abakobanyi. Uwiteka, ndakwinginze ngo uturinde kwicarana n'urubyaro rwa Beliyali. Haleluya Yeshua, icyubahiro ni icyawe none n'iteka ryose. Ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira. Uwiteka, twishimiye amategeko yawe, twishimiye amateka yawe. Uwiteka, twishimiye ibyo udutegeka none, mu izina rya Yesu. Mwuka Wera, tuguteze amatwi. Mwuka Wera, duciye bugufi imbere yawe. Mwuka Wera, dutakambiriye imbere yawe kugira ngo turwanirire. Abana b'Imana turatotejwe, abana b'Imana turababajwe, abana b'Imana tumerewe nabi. Niyo mpamvu nkwinginze mu izina rya Yesu ngo dutabare. Satani yahagurutse, Satani ameze nabi, abadayimoni bameze nabi, ibicaniro by'abapfumu n'abarozi byahagurukiye kuturwanya. Ariko Uwiteka, Mana y'ukuri, Mana y'amahoro, ubuhungiro bwacu buri muri wowe. Ijambo ryawe rirambwira ngo Uwiteka ni umunara muremure. Ijambo ryawe rirambwira ngo Uwiteka ni umunara w'uburinzi. Twiringira izina ryawe, twiringiye mu izina ryawe, Mwami, duhungiye mu izina ryawe, nk'uko biri mu ijambo ry'Imana mu Migani 18 umurongo wa 10. Duhungiye mu izina ry'Uwiteka. Haleluya. Duhungiye mu izina rya Yesu Kirisito. Ijambo ryawe rirambwira ngo igihe kirageze aho abaziyambaza izina rya Kirisito, aho abaziyambaza izina ry'Uwiteka bazabaturwa. Uwiteka, turakwiyambaje. Uwiteka, turagutakambiye mu izina rya Yesu. Uwiteka, turagutakiye mu izina rya Yesu. Twiringiye abantu baradutengushye, twiringiye abakomeye baradutengushye, twiringiye inshuti zaradutengushye, twiringiye abavandimwe baradutengushye, twiringiye abatambyi baradutengushye. Haleluya Yesu, niwe buhungiro bwacu. Uwiteka, niwe dutezeho amakiriro. Uwiteka, niwe dutezeho kubaho. Haleluya, haleluya. Ijambo ryawe rirambwira ngo ugendera mu bwiza bwawe, ugendera mu mategeko yawe, azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi. Uwiteka, ndatura ko itorero ryawe turi ibiti byatewe hafi y'umugezi, turi ibiti byatewe muri Kristo. Haleluya. Ndatura ko Kristo ari isoko y'ubugingo, ndatura ko Kristo ari isoko yo kubaho, y'ubuzima. Kristo niwe usanasana ubugingo bwacu. Haleluya, haleluya. Ibibabi byacyo ntibyuma. Ndatura ko ubuzima bwacu butazumagara, ndatura ko amababi yacu atazakanyarara, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Yeshua, turakwinginze ngo ubane natwe, turakwinginze ngo utuyobore, turakwinginze ngo duhe imbaraga, Mwami. Aho Satani adutentebura, aho Satani aduca intege, Uwiteka utuzanzamure. Uwiteka, uduhe imbaraga mu izina rya Yesu, uduhe kurwana dushikamye, turwane n'umwanzi dushikamye, kuko ijambo ryawe rirambwira ngo turwanye Satani azaduhunga. Haleluya, haleluya. Ababi ntibamera batyo. Haleluya. Ababi ntabwo bamenya ubwiru bw'ijambo ry'Imana. Ndatura ko tutari muri uwo mugabane, ntabwo abana b'Imana bari muri uwo mugabane, ntabwo abanteze amatwi muri kano kanya bari muri uwo mugabane, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Nje rero, Mwami mwiza, ndi mu isezerano ry'unteze amatwi, unteze amatwi, nje mu isezerano nawe. Twinginga Uwiteka, turinginga izina ry'Uwiteka, kuko igihe kirageze ngo abinginga izina ry'Uwiteka batabarwe. Haleluya, haleluya, mu izina rya Yesu. Igihe twamaze mu kababaro kirahagije, igihe twamaze mu byago kirahagije, igihe twamaze mu makuba kirahagije. Gutabarwa kwacu n'uyu munsi, gutabarwa kwacu n'uyu munsi. Imbaraga z'umwijima zadutsikamiye kenshi, ibicaniro by'umwanzi byadutsikamiye kenshi, abapfumu, abarozi, abakonikoni, abagome, urubyaro rwa Beliyali, urubyaro rwa Jezebel, urubyaro rwa Ahabu rwadutsikamiye kenshi. Ariko gutabarwa kw'abana b'Imana, gutabarwa kw'Abanyarwanda n'uyu munsi, mu izina rya Yesu. Gutabarwa kwacu ntabwo ari ejo, gutabarwa kwacu ntabwo ari mu myaka 10 iri imbere, gutabarwa kwacu ntabwo ari mu myaka 50 iri imbere. Gutabarwa kwacu n'uyu munsi, kuko utabawe na Kristo aba atabawe by'ukuri. Ubatuwe n'Umwami Yesu Kristo aba abatuwe by'ukuri, kandi Umwami yaratubatuye, yatubaturiye ku musaraba. Twakira igitambo cya Kristo, twakira igitambo cy'Umwana w'Imana Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, mu izina rya Yesu. Kuko Uwiteka ari inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Haleluya. Uwiteka, ndatura ko ari wowe nzira yacu. Uwiteka, ndatura ko ari wowe utuyobora kandi ukatuyobora inzira yo gukiranuka. Haleluya, mu izina rya Yesu. Uwiteka rero ubane natwe. Uwiteka rero utwigishe ijambo ryawe. Uwiteka, uduhugure, utwereke icyo gukora mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Muvandimwe rero, ndagushuhuje kandi ndakwifuriza ibihe byiza. Uwiteka aguhire, Uwiteka agukomeze muri iyi minsi isigaye ngo umwaka urangire. Uwiteka akongera imbaraga, Uwiteka aguhe uburame, Uwiteka aguhe kuramira mu isi kugira ngo uvuge ibikomeye Uwiteka yagukoreye. Muvandimwe, fatanya nanjye kwatura iri jambo ugira uti: "Sinzapfa, nzarama kugira ngo mvuge imirimo ikomeye y'Uwiteka Imana yanjye." Haleluya, haleluya, mu izina rya Yesu. Zaburi 118 umurongo wa 17. Kandi ijambo ry'Imana muri Obadiya igice cya 1 umurongo wa 17 rirambwira ngo ku musozi Siyoni hagomba kubaho gutabarwa kandi hagomba kubaho kwera. Haleluya. Kandi iby'urubyaro rwa Yakobo rwanyazwe rugomba kubisubizwa. Tugomba gusubizwa ibyo twanyazwe. Iby'umuryango wawe wanyazwe ugomba kubisubizwa. Iby'ubuzima bwawe bwanyazwe bugomba kubisubizwa. Imigisha yawe, amahirwe yo mu buzima wagiye unyagwa, igihe kirageze ngo ibyo wanyazwe, igihe kirageze ngo ibyo Satani yakunyaze ubisubizwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Kandi ngo urubyaro rwa Yakobo ngo ni umuriro, abo mu nzu ya Yosefu ni ibirimi byawo, mu izina rya Yesu. Kandi ngo bazatwika nta mbabazi. Urubyaro rwa Esawu ruzashiraho burundu, ruzashiraho burundu mu izina rya Yesu. Inkozi z'ibibi zizashira. Bibwira ko bazaramira mu isi, bibwira ko ntaho bazajya, ariko Uwiteka arabareba, Uwiteka arabareba. Muvandimwe rero, guhera mu gihe cya Yohani Mubatiza kugeza uyu munsi wa none, ubwami bw'Imana buraharanirwa, ubwami bw'Imana burarwanirwa, kandi intwarane zibugishwamo imbaraga. Haleluya. Ndakumenyesha ko rero turi mu ntambara. Abantu barangariye mu ntambara izi zigaragarira amaso, barangariye mu ntambara ya Ukraine na Russia, barangariye mu ntambara zo muri Middle East, ariko ubugingo buri kuducika, ubugingo bw'abana b'Imana buri kuducika. Benshi barasaze, urubyiruko barasaze kubera ibiyobyabwenge, benshi barasaze kubera guta umutwe, ubuzima bwabashajije benshi. Murebe kuri za social media, abantu basaze, abantu baravuga ibintu ukabona koko barasaze. Mu by'ukuri ntago ari ibyo turebesha amaso bibasarishije, ahubwo ni ibicaniro n'imbaraga z'umwanzi zirwanya abana b'Imana, arizo tugiye guhambira muri iri joro mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Benshi mwumvishe inkuru y'uriya mwana w'Igikondo, ndamwita umwana kuko ni umusore w'imyaka 28 wafashe umwanzuro wo kwiyaka ubuzima, ndetse ntagarukire aho, ahubwo akanashinyagurira umurambo we w'ubwe, akawushinyagurira, akavuga ngo umurambo we bawuhe inyamaswa ziwurye, akavuga ati: "Sinshaka ko munanshyingura." Bene Data, ndababwira ko ubugingo bw'abana b'Imana burashenjaguwe, abana b'Imana bararushye. Ariko iri joro ndagira ngo wature uvuge uti: "Igihe maze ku musozi kirahagije." Haleluya. Igihe umaze ku musozi w'ibigeragezo kirahagije. Igihe abarozi n'abapfumu batwishimiye hejuru kirahagije. Abapfumu basigaye bajya ku nkoranyambaga bakatwishima hejuru. Mwabonye ejo bundi Gitwaza arimo avuga iby'abarasita, uburyo idini rya Satani. Mwabonye ukuntu abapfumu bahagurutse barashikora ngo babavuze. Gitwaza yavuze ukuri, ahubwo yatinze kubivuga, ariko barahagurutse barashikora ngo ni uko bavuze ko bene wabo ari idini rya Satani. Ariko bana b'Imana, ndagira ngo mumenye ko tuzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzatubatura. Batugumishije mu kinyoma, batugumishije mu binyoma, niho batuboheye, ariko uyu munsi tugomba kubohoka. Break free now in the name of Jesus. Tugomba kubohoka. Batuzirikishije ibihome byabo, batuzirikishije ibyo bita ngo ni amateka, batuzirikishije ibyo bita ngo ni umuco, kandi bigamije kutuzirika, bigamije kudutoteza. Abantu bariho nabi, abantu bariho batariho, ariko uyu munsi ndatura ko turiho muri Kristo Yesu. Haleluya. Tugiye guhaguruka rero turwanye Satani. Ndakumenyesha ko igihe wemeye Kristo, wowe unteze amatwi, ukaba warabatijwe, uwo munsi wafashe umwanzuro ukabatizwa, wari utangije urugamba ku ngoma ya Satani. Wari uhindutse umwanzi weruye ku ngoma ya Satani. Uwo munsi wakiriye Kirisito nk'umwami n'umukiza wawe, wari uhindutse umwanzi kuri Satani. Satani yashyizeho ingabo zo kukurwanya. Byinshi ubona mu buzima bwawe, ubukene, indwara, ibigeragezo, ibibazo mu rugo rwawe, umugabo n'umugore muhora mufitanye ibibazo, abana ntibakumva, mu kazi bigenda nabi, ibyo byose inyuma uwagufungura amaso hari intambara zikaze zirenze izo ureba. Murabyibuka neza umugaragu w'Imana Elisa, igihe yari atewe n'ingabo za Satani, igihe ingabo za Satani zari zimuteye zambaye umubiri, bari baje mu mubiri, yaragiye ariryamira, maze umugaragu we Gihazi ashya ubwoba, arahahamuka, aragenda abyutsa Elisa, aramubwira ati: "Ko waryamye, twatewe." Ati: "Ah, ba, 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 ba." Ati: "Abangaba nibo watinya, aba ni ubusa ugereranyije n'ingabo ziri mu isi y'umwuka." Maze umwuka w'Imana afungura Gihaza amaso, agiye kureba abona ku misozi hagoteye abadayimoni, arebye hirya abona abamarayika b'Uwiteka bakubye inshuro eshatu ingabo z'umwijima zari zabagose. Muvandimwe, hari abadayimoni bari ku buzima bwawe, hari imbaraga z'umwijima ziri ku buzima bwawe, imbaraga zikurwanya. Abangaba biyahura ntabwo biyahura kuko banze ubuzima, hari ibibahatira kwiyahura. Abangaba bari mu busambanyi ntabwo ari gusa, aba basinzi ntabwo ari gusa. Hari abana b'Imana bagiye mu businzi, hari abakwiye kuba bakorera Imana uyu munsi barimbutse. Ariko uyu munsi wa none haguruka. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo duhaguruke turwanye Satani n'abazaduhunga. Nutarwanya Satani azakurwanya, nta mbabazi agufitiye. Inshuti yanjye, turi mu ntambara. Umwami wanjye Yesu Kirisito, igihe yirukanaga Satani mu ijuru, Satani akamanuka mu isi, yaje afite uburakari, niko ijambo ry'Imana rivuga. Yaje afite umujinya, ameze nk'intare ishonje ishaka kubiconshomera. Ariko ndakumenyesha ko Umwami Yesu yaduhaye ubutware. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kuri Kirisito ni itorero ryubatse ry'Uwiteka, kandi amarembo y'ikuzimu ntabwo azarinyeganyeza. Haleluya! Kandi yaduhaye imfunguzo z'ubwami, yaduhaye imfunguzo z'ubwami. Umwami yaduhaye imfunguzo kugira ngo icyo tuzahambira mu isi no mu ijuru kizabe gihambiriwe, n'icyo tuzahambura no mu ijuru kizabe gihambuwe. Haleluya, haleluya! Yeshuwa, Mwami mwiza, tuje imbere yawe mu izina rya Yesu. Haleluya! Twiringiriye mu ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirambwira ngo aho ababiri bari cyangwa batatu bateraniye bavuga izina ryawe, Mwami, uramanuka ukabana nabo. Kandi ijambo ryawe rirambwira ngo icyo tuzasaba mu izina rya Data tuzagihabwa. Haleluya Yesu, haleluya Mwami w'isi n'ijuru, haleluya Mwami wacu, turakwingiza ngo utweze. Haleluya! Ijambo ryawe rirambwira ngo kubw'ibyo byasezeranijwe, kubwo kuba twarasezeranijwe kuba abana b'Imana, twiyeze imyanda yose y'umwuka ndetse n'iy'umubiri. Uwiteka, turiyejeje. Turakwingiza ngo utwejeshe amaraso y'Umwami Yesu Kirisito. Turakwingiza ngo tweze muri aya masaha. Turakwingiza ngo tweze mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya Yeshuwa, turakwingiza ngo twejeshe amaraso yawe, amaraso y'igiciro cyinshi, amaraso wameneye ku musaraba i Gorogota, atweze muri iri joro. Haleluya! Uwiteka, ubugingo bw'Abanyarwanda tubuzanye imbere yawe. Tuzanye ubugingo bw'abashavuye, tuzanye ubugingo bw'abababaye, tuzanye ubugingo bw'ababoheye mu bihome kugira ngo babohore. Abanyarwanda baraboshye, baboshywe n'umwanzi Satani, baboshywe n'imbaraga z'umwijima, baboshywe n'imbaraga za Satani kugira ngo batagukorera. Ariko Uwiteka, turatura kubohoka. Haleluya! Ijambo ryawe rirambwira muri Luka igice cya 1 umurongo wa 74 ngo igituma utubatura ni ukugira ngo tugusenge nta nzitizi, igituma tubatura ni ukugira ngo tugusenge nta bwoba mu izina rya Yesu, kandi tubeho twera dukiranuka iminsi yo kubaho yacu yose. Haleluya! Ndatura ko tugomba gutabarwa. Abanyarwanda tugomba gutabarwa, abana b'Imana tugomba gutabarwa. Imbaraga z'umwijima, imbaraga z'ikibi, imbaraga za Satani ziboshye ubuzima bwacu zigomba kurimbuka. Rimbuka Satani, ntabwo buduteye. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Uwiteka ari ku ruhande rwanjye, niki cyabasha kuntera ubwoba? Ntabwo ndareba mu mwuka w'ubwoba, ntabwo twaremanywe umwuka w'ubwoba, twaremanywe umwuka uduhindura abana b'Imana. Haleluya, haleluya Yeshuwa, icyubahiro n'ikibe cyawe Mwami. Turakwingize ngo turwanirire, turakwingize ngo tuvuganire mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe rimbwira neza ko ari wowe uturwanirira. Ukuboko kwawe kwarwaniriye Abisiraheli kukabakura mu Nyanja Itukura barimo rwagati, ukuboko kwawe kudutabare. Ukuboko kwabakuye muri Egiputa kukabakura mu butayu, kukabakura mu maboko ya Farawo, ukuboko kwawe kudukure mu maboko ya Farawo. Haleluya, haleluya! Farawo utuboshye ni Satani, Farawo utuboshye n'abadayimoni, Farawo utuboshye n'imyuka mibi y'ikuzimu, Farawo utuboshye n'ibigeragezo by'iyi si. Haleluya! Mwami, utubature mu izina rya Yesu. Turakwinginze ngo ibigirwamana byose by'ikuzimu birwanya ubuzima bwacu birimbuke. Ibigirwamana biri mu bisekuru byacu, ibigirwamana biri mu nzu za ba data, ibigirwamana biri mu gihugu cyacu birimbuke mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibigirwamana bubatse ku misozi, ibigirwamana bashinze mu migezi no mu bibaya, ibigirwamana bashinze mu biyaga, ibigirwamana biri mu kirere, ibigirwamana byitegeye izuba, ibigirwamana byitegeye ukwezi, byose birimbuke kandi nonaha mu izina rya Yesu. Umuriro w'Umwami wanjye nubitwike, umuriro w'Umwami Yesu nubitwike mu izina rya Yesu. Haleluya. Wewe unteze amatwi, atura mu izina rya Yesu ko imbaraga z'umwijima zahagurukiye kukurwanya, imbaraga z'umwijima zahagurukiye kurwanya ahazaza hawe, imbaraga z'umwijima zahagurukiye kurwanya icyo Uwiteka kwifuzaho, zirimbuke mu izina rya Yesu. Haleluya. Umuriro w'Umwuka wera uzitwike. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirambwira mu Baheburayo igice cya 12 ngo Uwiteka ni umuriro, Uwiteka ni umuriro. Umuriro w'Uwiteka rero ugutwike Satani, ugutwike mu izina rya Yesu. Amasezerano yose y'umwijima ari ku buzima bwacu, amasezerano yose y'umwijima ahohotera ubuzima bwacu, narimbuke, narimbuke mu izina ry'Umwami Yesu. Amasezerano y'umwijima ashamikiye ku bigirwamana, amasezerano y'umwijima ashamikiye ku bicaniro by'abapfumu n'abarozi, narimbuke, narimbuke. Ibicaniro byose by'umwijima birwanya ubuzima bwacu nibirimbuke mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Imigambi ya Satani iri ku buzima bw'abana b'Imana, imigambi ya Satani iri ku buzima bwacu turwanya, nirimbuke. Turirukana imyuka yose y'ikuzimu, imyuka y'abadayimoni yahagurukiye kuturwanya yose nirimbuke nonaha mu izina rya Yesu. Ibikorwa remezo Satani yubatse byo kuturwanya n'ibirimbuke. Ibikorwa remezo yubatse mu bicaniro by'abapfumu n'abarozi, ibicaniro yubatse ku misozi, ibicaniro yubatse mu mayira abiri, ibicaniro yubatse mu kirere, ibicaniro yubatse mu nyanja no munsi y'inyanja, byose nibirimbuke. Haleluya. Byose nibirimbuke mu izina rya Yesu Kristo Yeshuwa. Imfatiro z'ubupfumu ziri ku Banyarwanda, imfatiro z'ubupfumu ziri mu miryango yacu, imfatiro z'ubupfumu ziri mu bisekuru byacu, izo mfatiro zose nizirimbuke by'iteka ryose. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Isiraheli ntihakabeho ubupfumu, ntihakabeho uburaguzi mu izina rya Yesu, nk'uko biri mu gitabo cyo Kubara 23:23. Turimbuye ubupfumu bwose buri mu gihugu cy'u Rwanda. Ubupfumu buboshye Abanyarwanda turaburimbuye, ubupfumu bufasha Abanyarwanda bugwate turaburimbuye mu izina rya Yesu. Haleluya. Umwuka w'Imana naburimbure nonaha, Umwuka w'Imana narimbure ibikorwa by'umwanzi Satani bibasa Abanyarwanda. Haleluya. Turarimbura ibigirwamana byose biboshye abana b'Imana, turarimbura ibigirwamana byose biboshye itorero ry'Imana, nibirimbuke nonaha mu izina rya Yesu. Ibinyamaboko byose byahagurukiye kuturwanya nibirimbuke. Rimbuka Satani, ikinyamaboko cy'urwango, rimbuka mu izina rya Yesu. Ikinyamaboko cy'ishyari, rimbuka mu izina ry'Umwami Yesu. Ikinyamaboko cy'ubupfumu, rimbuka mu izina rya Yesu. Ikinyamaboko cy'ubusharire, rimbuka mu izina rya Yesu. Ikinyamaboko cy'ubwicanyi, rimbuka nonaha mu izina rya Yesu. Ikinyamaboko Leviathan, rimbuka, rimbuka. Uwiteka kurimbure nk'uko ijambo ry'Imana ribimbwira muri Yesaya 27 umurongo wa 1: inkota y'Uwiteka nigusogote. Dayimoni Leviathan, rimbuka nonaha upfe, rimbuka nonaha upfe. Uri umwuka w'inzoka, uri umwuka w'ikiyoka, uri umwuka urwanya abana b'Imana, uri umwuka utoteza abana b'Imana, rimbuka nonaha, rimbuka nonaha mu izina rya Yesu. Ndarimbura ingabo zawe, ingabo zawe zikorera mu mazi, marine spirits, ingabo zawe zikorera munsi y'inyanja, ingabo zawe zikorera mu biyaga, ingabo zawe zikorera mu migezi, nizirimbuke. Break even right now. Scatter now, scatter now. I annihilate you now, I sever you now in the name of Jesus. Nimurimbuke. Abapfumu bose bakoresha imyuka yo mu nyanja, abapfumu bose bakoresha imyuka yo mu kirere, abapfumu bose bakoresha imyuka yo mu marimbi, ibyo biringiye nibapfira ubusa mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibitambo byose batanze kuturwanya, ibitambo byose batangiye ku bicaniro byabo bagamije kuturwanya, byose nibipfa ubusa. Igitambo cya Yesu Kristo nikibavuguruze, nimukwire imishwaro mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana rirambwira muri Yesaya 54 umurongo wa 17: nta ntwaro baremeye kuturwanya izagira icyo ikora, kandi ururimi rutuburanya tuzarutsinda. Haleluya. Intwaro zanyu nizibapfira ubusa mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ibinyamaboko rero by'ikuzimu byahagurukiye kudufata bugwate nibirimbuke. Umwuka wo kwiyahura ndawurimbura none mu bana b'Imana, umwuka w'ubwihebe ndawurimbura none mu bana b'Imana, umwuka wo gushoberwa, umwuka w'agahinda gakabije ndawurimbura. Rimbuka Satani. Umwuka w'icyangiro uri ku Banyarwanda ndawurimbura. Rimbuka wacyangiriwe. Icyangire ni inkomoko y'ubupfumu, icyangire ni inkomoko y'urukundo rwakamutse mu miryango, icyangire ni inkomoko y'urwango ruri mu Banyarwanda. Icyanjye ntikirimbuke. Turimbura umwuka w'urwango, turarimbura umwuka w'urwango, umwuka w'inzangano, umwuka w'amakimbirane uri mu Banyarwanda. Turarimbura iyo myuka yose, iyo miyaga Satani yateje mu Banyarwanda, imiyaga y'inzangano, imiyaga yo kudakundana, imiyaga y'amakimbirane, nirimbuke nonaha. Rimbuka Satani, rimbuka upfe, uve ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima zisakuza ziturwanya, imbaraga z'ibicaniro zisakuza ziturwanya, abapfumu n'abarozi barara bicaye, abapfumu n'abarozi barara baterekera, abapfumu n'abarozi barara bashika, abapfumu n'abarozi barara bacuragura, abapfumu n'abarozi barara batongera, abapfumu n'abarozi barara ku mavi batoteza abana b'Imana. Imbaraga zabo nizirimbuke. Ibicaniro byabo mpagurukiye kubirwanya, ibicaniro byabo mpagurukiye kubirimbura mu izina rya Yesu. Haleluya! Ibicaniro byihurije hamwe bigamije kuturwanya nibirimbuke nonaha, nibirimbuke nonaha mu izina ry'Umwami Yesu Kristo Yeshuwa. Ibicaniro by'Abayiliminati byafashe bugwate abana b'Imana, ibicaniro by'Abafreemason byafashe abana b'Imana, ibicaniro by'Ababrotherhood byafashe abana b'Imana, ibicaniro by'Abajezuwiti byafashe abana b'Imana nibirimbuke nonaha. Ibicaniro by'ikuzimu aho biva bikagera nibirimbuke. Haleluya! Ibicaniro by'Abazayoniste byafashe abana b'Imana bugwate nibirimbuke. Ibyo bicaniro byose nibitatane, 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 nibitatane kandi nonaha mu izina rya Yesu. Haleluya! Uwiteka, tubabarire ko imiryango yacu yasenze ibigirwamana. Uwiteka, tubabarire ko imiryango yacu yagiye mu bupfumu. Mu izina rya Yesu tubabarire. Uwiteka, utubabarire, utubabarire ko twishe amategeko yawe, utubabarire ko twasenze izindi mana, utubabarire ko twiringiriye mu muco mubi wo gusenga ibigirwamana n'imyuka mibi. Tubabarire mu izina rya Yesu, tubabarire. Abiringiye muri Ryangombe ubababarire Mwami, abiringiye mu bazimu, abiringiye mu biki, ubababarire. Haleluya, ubabarire. Muvandimwe, wowe utunze amashusho, ugende ugenzure neza, ugende ugenzure imitako yawe utunze mu nzu, kuko hari byinshi ushobora kuba utunze bikaba bikubereye ikigeragezo. Ugende urebe imyenda wambara, urebe ibimenyetso biriho. Mu isi y'umwijima hakora ibimenyetso. Inyenyeri ni ibimenyetso bya Satani. Imyenda iriho inyenyeri, iyi imyenda iriho uduhanga, hari imyenda iriho uduhanga tw'abantu, iriho za skulls, imitwe y'abantu. Urebe ibimenyetso, urebe amaherena, ibintu by'amaherena mwambara, murebe ibikomo mwambara, murebe imyenda y'abarasita, ari amabara y'abarasita y'umukara, umuhondo n'umutuku. Mugende murebe ibintu byose mutunze, mukuremo, mujugunye mu izina rya Yesu. Mutwike, mutwike, mwitandukanye n'ikibi cyose mu izina rya Yesu. Haleluya! Ijambo ry'Imana rivuga ngo tuve hagati muri bo kandi twitandukanye n'ibihumanya mu izina rya Yesu. Urebe ibintu byose utunze. Yes, harimo abantu bakora ibigirwamana bagenda babyita ngo ni imitako. Mugenzure ibintu mugura, mugenzure ibintu mugura, mugenzure ibintu mutunze, mugenzure ibintu mwambara, kuko bimwe muri byo Satani abikoresha kugira ngo arwanye abana b'Imana. Yes, muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Mwitonde, witonde ibintu ugura, witonde. Satani arakanuye, Satani nta mbabazi agufitiye mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, Yeshuwa, haleluya! Turakwinginze ngo umuriro wawe Mwami umanukire kuturwanirira, urimbure inzu zose zikoreramo abapfumu, indaro z'abapfumu n'abarozi, shrines zahagurukiye kuturwanya, zubakiwemo ibicaniro byo kuturwanya, zirimbuke noneho, zirimbuke mu izina rya Yesu. Ibitambo byose batanze byo kuturwanya, ibitambo by'abadayimoni, ibitambo by'imyuka mibi, ibitambo by'imyuka yanduye byo kuturwanya, byose nibitatane, byose nibirimbuke mu izina rya Yesu. Haleluya! Amasezerano yose y'umwijima, amasezerano yose ya Satani ari ku buzima bwacu narimbuke, narimbuke kandi nonaha, narimbuke kandi nonaha mu izina rya Yesu. Twitandukanyije n'ibicaniro byaduteye mu nzozi, twitandukanyije n'ibicaniro byaduteye ku manywa, twitandukanyije n'ibicaniro byaduteye mu ijoro, nibirimbuke mu izina rya Yesu. Rimbuka nonaha mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Imbaraga z'umwijima zigenda ku bugingo bwacu, imbaraga z'umwijima zigenda ku mageno yacu, nizirimbuke, nizibe paralysé nonaha, nizigukinya mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima zidukurikirana nizirimbuke. Isoko yose y'ikibi iri ku buzima bwacu ni ikame mu izina rya Yesu. Haleluya! Kandi ibyo Satani yatunyaze byose turabigaruje mu izina rya Yesu. Tugaruje imigisha yacu, tugaruje amahirwe yacu, tugaruje inyenyeri zacu mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo turwanye Satani azaduhunga, turwanye ingoma ye izatsindwa. Turatura ko Satani yatsinzwe mu izina rya Yesu, yatsindiwe ku musaraba, yatsindiwe mu mva, kandi Umwami Yesu yazukanye imfunguzo. Yesu yakandagiye Satani, amukandagira munsi y'ibirenge byacu mu izina rya Yesu. Haleluya! Haleluya. Mana y'ukuri, turakwinginze ngo turwanirire, turakwinginze ngo dutabare mu izina rya Yesu. Abahanuzi b'ibinyoma, abiyita ngo ni abakozi b'Imana bagambiriye kutuboha, abiyita ngo ni abakozi b'Imana bagambiriye kutuboha, abo bakwira imishwaro, twitandukanyije n'ibyo bita ngo ni amazi ngo yera, holy water, twitandukanyije nabyo. Twitandukanyije n'ibyo bita ngo ni holy oil, ngo aya mavuta yabo twitandukanyije nayo. Twitandukanyije n'ibyo bashukisha abana b'Imana kandi ari imitego ya Satani. Twitandukanyije n'iyo myanda mu izina rya Yesu. Turatura ko tubaturwa n'amaraso ya Yesu Kirisito mu izina rya Yesu. Twitandukanyije n'abakozi b'ibinyoma, twitandukanyije n'abahanuzi b'ibinyoma, twitandukanyije na Sekibi, twitandukanyije n'abakozi be bose mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima zigenda ku buzima bwacu, aho zaba zikomoka hose, nizikwira imishwaro, nizirimbuke mu izina rya Yesu. Turarimbura mu izina rya Yesu urukorerane, turarimbura mu izina rya Yesu uruhurirane, akagambane k'ibicaniro bibi, akagambane k'ibicaniro by'umwijima byahagurukiye kuturwanya. Nibirimbuke, bitatane, bikwire imishwaro mu izina rya Yesu. Imitongero yose yavuga ku buzima bwacu, amagambo mabi yose yavuze ku buzima bwacu, narimbuke mu izina rya Yesu. Ibyo batugaburiye mu nzozi byose turabirutse mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Twitandukanyije n'ibyo batugaburiye, twitandukanyije n'ibyo twanyweye byavugiweho amagambo y'ikuzimu mu izina rya Yesu. Nibirimbuke nonaha mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima, imbaraga za Satani, nizirimburwe n'amaraso ya Yesu Kirisito mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibibuye byose bashyize mu buzima bwacu ngo bitwitambike, ibibuye by'umwijima bashyize mu nzira zacu ngo bitubere inzitizi, nibirimbuke. Haleluya. Ijwi ryose ryahagurukiye kudutoteza, ijwi ryose ryarahiye ngo ntituzatabarwa, ijwi ryarahiye ngo ntituzatabarwe, niririmbuke nonaha, niricibweho iteka mu izina rya Yesu. Ibinyamaboko byose byasinyiye kuturwanya, ibinyamaboko byose byasinyiye kutugendaho, nibirimbuke nonaha mu izina rya Yesu. Ibitambo byishyuwe kugira ngo Abanyarwanda bafatwe bugwate, ibitambo byishyuwe kugira ngo abana b'Imana bafatwe bugwate, ibyo bitambo nibirimbuke nonaha, nibirimbuke kandi nonaha mu izina rya Yesu. Haleluya. Uwiteka, ndatura ko batuwe nawe wabatuwe by'ukuri. Uwiteka, turakwinginze ngo bature ubugingo bwacu, turakwinginze ngo ubugingo bwacu ubukure muri cya cyobo kitagira amazi. Aleluya. Yeshuwa, ijambo ryawe rirambwira mu gitabo cya Zaburi 40 umurongo wa 1 ngo ubugingo bwanjye wabukuye muri cya cyobo kitagira amazi, kandi ubugingo bwanjye wabukuye muri rya sayo. Aleluya. Wankuye mu isayo nshyira ahumutse. Ndatura ko abanteze amatwi, Uwiteka, ubabohoye mu izina rya Yesu. Tubohowe nawe Yesu, tubohowe nawe Mwami, kuko ubohowe na Kristo babohowe by'ukuri. Haleluya, haleluya. Kandi ijambo ryawe rirambwira muri Zekariya ko kubw'isezerano ry'amaraso wadukuye muri cya cyobo, wadukuye muri cya cyobo cy'umwijima. Haleluya. Duhungiye mu gihome cy'imbaraga, duhungiye mu gihome cy'ubushobozi n'ubutware, aricyo gihome Yesu Kristo. Haleluya, mu izina rya Yesu. Haleluya. Uwiteka, udutabare, Uwiteka, utugenderere Mwami, Uwiteka, utube hafi mu gihe nk'iki ngiki. Uwiteka, udutabare, Uwiteka, uduhumurize, Uwiteka, utuyoboreshe inkoni yawe, utuyoboreshe ubwiza bwawe mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Mwami mwiza, usubize intege mu bugingo bwacu kandi utuyoboreshe inshyimbo yawe. Mwami, utuyoboreshe inkoni yawe y'ihumure, utuyoboreshe inkoni yawe y'urukundo mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Uwiteka, rubane natwe. Ndatura ko tubatuwe, ndatura ko tuyobowe nawe, kandi ndatura ko Satani n'ibicaniro bye batsinzwe mu izina rya Yesu. Icyubahiro n'ikibe cyawe, tugusabye twizeye kandi tunezerewe mu izina rya Yesu, amen.